ya myanya yacu iba vaje iba na penisi iyo mbivuze gutya nta kibazo ariko nimbivuga mu kinyarwanda data we twireke tugashyira mu kinyarwanda kuko batubwiye ko ari ibishitani mu by'ukuri. Yes sir, ni Transit Line TV kaze mu kiganiro cyacu aho uri hose ndakwifuriza ku munsi wakomeza kugenda neza. Reka uyu munsi tuganire no mu legend ndamwubaha ndamukunda kandi ibyo akora byose ndabishyigikira kubera ko buriya umuntu wahatanye ndetse akanarwanira icyarimo uyu munsi akaba ameze neza abari kwishimira urugendo rwe ndetse na rimwe akanereka abantu ko ibyo uri gukora uyu munsi nawe ushobora kubihatanira warangiza ukabirwanirira warangiza ukabigeraho. Uyu nguyu nta wundi Papa Sava Sebu ni amazina menshi uyu munsi turi kumwe ariko reka mugite Sebu ikoko bitewe nuko ari brand. Iyo ni brand tutagomba kwibagirwa. Uyu munsi turi kumwe reka tuganire kuri sinema nyarwanda kuri kariyeri ye ku buzima bwe muri rusange ndetse n'uyu munsi uko duhagaze. Seb ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Covid yaratwangije cyane bikomeye cyane ariko turarwana nyine n'urugamba nk'izindi kandi urugamba umuntu ahora arwana tu. Uyu munsi ubuzima bumeze gute? Ubuzima bwa Sebu, ubuzima bw'umukinnyi wa sinema, ubuzima bwahindutse ariko nanone experience igenda yaguka umunsi ku wundi. Ubundi twakagombye kuba twararenza nk'abandi bose ariko ntago meze nabi urabona ndi ku mucongo. Oya biraboneka ndacyaseka ndacyamwenyura Nyagasana aracyanije ubuzima. Ku mukinnyi rero cyangwa se ku muhanzi njyewe biragerageza kugerageza no kubera ko mfite ibindi ndimo gukora bitansaba buri gihe kuba ndi kuri tere ariko urumva nk'abantu bari kuri tere abantu bari batunzwe na live concert abantu bari batunzwe no gucuruza mu kabari kuba wenda nari kuba ntunzwe no kuvuga amazina y'inka gusa mu bukwe kuba MC bameze nabi ibyo ntago nabikubeshye ariko njyewe ibyo nakoraga cyangwa ibyo nkora harimo kwamamariza abantu nkakoresha social media zanjye nkagirane nge hari uko byiyunguraho nkagira icyo mbona nubwo bitabihwanye na mbere nyine. Reka ngaruke kuri brand ugenda wamamariza. Sebu rumwe mu bantu navuga ngo bahiriwe, rumwe mu bantu navuga ngo bagiriwe umugisha, rumwe mu bantu ntashobora no gutinya kuvuga ko niba waranaterekereye waterekeye neza. Gukorana na brand zikomeye, brand zo mu Rwanda, telecommunication hano, nekereza ko urugendo ntago wakwicuza impamvu wagiye muri sinema Sebu. Ntago nshaka kwicuza ko nagiye muri sinema. Ariko sino muri sinema gusa ntago nicuza ko nagiye mu buhanzi. Koze cyane. Ntago nakwicuza urumva nabanga ririmo namamariza MTN cyane. MTN kandi nkaba ambassador wayo tumaranye imyaka 2 no kuvuga ko kujya gusinya undi mwaka nuko bari bashimye bisaba gukora cyane rero atari ugukora cyane mu byo bamamariza ariko no gukora cyane abantu bakakumenya nyuma yo kukumenya kandi ntibakumenye gusa bakakumenya nk'inyangamugayo. Icyo ni ikindi kintu kiyongeraho. Ntago nicuza rero kuba ndi muri sinema sinicuza kuba ndi mu buhanzi. Uyu munsi ubona ubuhanzi dukora tubutekerezaho cyangwa hari igihe dukurikira imirongo y'abantu ugasanga wenda nka Papa Sava ari hano tumwita Papa Sava afite seri nziza ikunzwe ndetse n'afite viewership nziza tukamwita Sebu ikoko navuga ngo ni seri yinda kuri televiziyo y'u Rwanda uyu munsi irimo abastari bakomeye n'umuntu nawe akumva ko ibi ngibi Papa Sava akora nanjye nabikora. Ubona dufata umwanya tukabitekerezaho Sebu? Hari ababitekerezaho ntago wenda nakoze ubushakashatsi ngo mbishyire kwijanisha ariko hari ababitekerezaho agakora n'igihangano cy'akagiye umwihariko ukabona ntago ibintu byakoze ari tematike nk'ibyo Papa Sava yakoze ukabona yashyizemo umwihariko nyine innovation na creativity. Hari n'abatabitekerezaho ariko ngiye ibyo byose ntacyo babimbwiye nk'umuhanzi kuko na Bob Marley yaririmba indirimbo zikitwa reggae cyangwa Peter Tochi abantu nibazigane hano mu Rwanda ntago twari kubamenye cyane twamenye ko hari ababyiganye kubera ko hari ababyiganye ngewe rero kuba wiganye naka ngewe iki ntago ari ikibazo kuri nge. Icyambere ikibazo nuko waba ubyigana ukabishyira munsi cyane ukabigira ibintu byoroheje bitaye agaciro ariko mu gihe wiganye ikintu ukigana umuntu urabona nk'abantu bita idols muri Amerika amarushanwa umuntu akaza akaririmba indirimbo ya James Brown abantu bakavuga bati yaramumize arangije aramutransforma aramuhindura amwishyiramo
amuhindura ikindi kintu. Ibyo ni good rwose. Icyo gihe uba wabaye abo twita muri universite sikora, twabita abasikorarasi. Ugasanga wenda tuvuge habayeho Sokrate, haba abandi bantu bagenda muri ubwo buryo bwe bwa filozofi. Ushaka gusanga mu Rwanda harabayeho bigira umwami akandika cyane cyane nka bugira umwami mu muco nyarwanda yarebaga cyane cyane ubuvanganzo bwa rubanda, imigenzo, imiziro, imiziririzo, guterekera, gusaba, gukwa. Hakaba abandi bamukurikiza bakagenda muri urwo rwego. Buriya nanjye nirwo ndimo cyane ariko hakaba abandi bantu bakurikira Kagame Alex bakagenda muri political issues, bagahimba ibisigo, ibyivugo bijyanye n'ingabo, iki byose bakaba bari muri uwo mujyo. Nabo barahari, ngiye mfataho dukeye. Wowe ujya kwabigira umwami? Ndi kwabigira umwami na kubera iki utajya kwa Alex? Kwa Alex politike tuyirimo kandi nitugenga, ariko ntago ari umuhamagaro wanjye. So wahisemo bigira umwami? Mamba n'indenzo musa. Ibintu reba, ibifite ibintu by'imivuno. Haba harimo rwose mbibwira n'abantu rwose nimumbabarire pe. Ibi ntago harimo imikino myinshi. Ibyo rero kandi abigusaba n'ubundi kuba ufite abantu babibayemo bakubwira inzira. Eze papa usibye gucuranga korude akaririmba mu kiliziya, ubundi nta buyobozi yigeze azaga nko kuririmba ikigara akaba nta kibanze hasize. Ntago wamwe. Urakoze cyane. Tukiri kuri bigira umwami, reka ngaruke ku mazina y'inka. Wona Alex Kagame. Alex Kagame ubwo niho yise mfata noneho. Ubwo naho ni igice wafashe kwa Alex Kagame. Kwa Alex Kagame. Amazina y'inka yafata gute uyu munsi tuyakora gute? Amazina y'inka ubundi reka tuvuge ko ari ubuhanzi bwo mu rwego rwo hejuru rurenze. Iyo bivuze mu buryo bwabyo no kuvuga ngo no gufata inka ukaziha amarwaniza. Amarwaniza no kuvuga ngo urafata inka uziha amahembe zirayasanganywe, ariko ayo mahembe yahindura amacumu. Urya inka zirwanisha amacumu gusa, hanyuma zikagira n'ingabo zikinga. Uriho urabyumva? Ni amacumu n'ingabo zikinga, ntizitwara imiheto, ntizigira imyambi, ntizigira inkota. No kuvuga umuntu ari kuvuga amazina y'inkura mwitegereza ukumva ko yabivanze. Uri kubyumva? Yabivanga. Harabubona ukabona baravanze. Ukasanga nyine yazanyemo ya myambi, ntaramenya gutandukanya amakuza n'imisakura, ntaramenya gutandukanya, ukabimenya nyine yuko yabivanze. None abantu aho abanyarwanda barabahanga, urumva inka ntizirwana mu buvanganzo nyemvugo nyabami aribwo bw'amazina y'inka, kuko yaturwaga umwami n'ingoma ngabe. No kuvuga ni nkuko twavuga perezida n'ubuyobozi bw'igihugu budukuriye, nibo ibyo bintu byarebaga. Noneho bakabihuza n'ingabo. Urabibona? Ingabo zijya ku rugamba, urabibona? Zikagenda zigatera, zateye ahantu roriye, sibyo? Hanyuma zigakora ibikorwa by'ubutwari, by'ubugwari byo ntibyavugwaga. Uriho urabyumva? Abavugaga ubutwari nta nubwo wabumenya, se wamenya ngo naka ngo arirukanse cyane kari mugenzi wo musebeje. Noneho urumva hari ahantu byabereye, aho hantu ibigwi ni nubwo butwari bagize ku rugamba. Ibirindiro naho byabereye ahantu roriye mu gace kanaka, Rwamagana, Mutara, hehe aho ngaho ni ibirindiro naho barwaniye. Ariko ibigwi naka yahakoze iki, Garasiane yahakoze iki, bakabihuza n'inka. Rero uri kubyumva? Inka zo ntizijya ku rugamba, inka ntago zirwana, ntago ari biriya by'inka ngo inka yanjye ngo umukara ngo yica izindi ngo mwibu. Reka ibyo ni ubuvanganzo nyemvugo bwa rubanda, ariko nyabami niyo mazina y'inka nyirizina. Ibindi byose tubyita ibisingizo by'inka. Noneho bagafata inka bakayiha ayo macumi irwanisha, bakayiha ingabo, ikagira iziyoboye, yagira izunganira aho ngaho. Abandi barabizi, niho bagenda bakora noneho ubwoko bw'ibisigo biza. Hari igihe bayobora imwe ikora ibikorwa, hakaba n'igihe ziba nyinshi. Noneho zose bakazitaka, imwe yunganira indi. Inka igahaguruka hehe Kagitumba, igatera, ikarwanya ababisha. Ntabwo irwanya rero inka ngenzi zazo, irwanya ababisha. Irwanya ababisha, ariko ni bande?
ni bande. Ni ukuvuga ngo ni bande, ni ukuvuga ngo mu Rwanda habagamo inka z'ubwoko bubiri, ubwoko bubiri, apana amabara abiri, ubwoko bubiri. Ibihogo zari inka z'inyambo kavukane nyarwanda hano. Hakaba izindi zitwa amagaju zari inka z'inyambo ariko abanyarwanda banyaze ahandi bazoroye. Uri kunyumva neza? Ntizororanwaga rero. Niba bazanye amagaju bayanyaza ahantu hasi, ngiye kuvuga amazina, bayahaga umutahira hariya akayitaho akamenya uko akurikirana atayavanze. Ntago bazi abatahira b'ibihogo ntibavangwaga n'abatahira b'amagaju. Nkamenya ngo wenda meya wa Rurindo, ubwo ngiye kumugereranya n'umutahira ntacyo, ayoboye amagaju. Uwa Nyaruguru ayoboye amagaju, uwa Rubavu ayoboye aragiye amagaju. Uri kubyumva? Ntibavanga. Ubwo ntago agomba n'abagize abatahira ntago agomba kuragira ibihogo. Noneho uwa Kicukiro ni ibihogo, uwa Gasabo ni ibihogo, n'iki byose. Inka rero bazihaga amarwanize gute? Ni ukuvuga ngo iyo umwisi yajyaga kwita inka, yafataga za nka zo mu magaju akazitereza abashumba bo mu bihogo. Ni ukuvuga ni inka zarwanaga n'abaziragire. Si inka hagati yazo, ni inka n'abashumba ariko bo mu bwoko bugize bute butandukanye. Niba ngiye kwita ibihogo Gasabo, nkavuga nireka mbyite noneho kwita ubundi ni ugutuka. Niyo mpamvu burya abakobwa batavuga amazina y'inka mu Kinyarwanda, ntibatukana, ni ugutuka. Impamvu babyita gutuka ni iki? Yafashe wa mutahira w'Irubavu uyoboye amagaju, ndi kwita ibihogo by'i Gasabo, nuko iza yemaraye n'ingabo nziza n'amacumi igera ngaha, iri mukubita mu gihumbi, imuzamura mu kirere, imumanura ku rutare. Ni ukwita, ni ugutukana. Nayiterezaga baki? Atabaza ba Nyaruguru, harya niho navuze naho hari iki? Atabaza uwa Nyaruguru yikorana n'ingabo ze, uko bazana icondo. Sinzi niba uri kubyumva. Nayo mazina y'inka rero. Urakoze cyane. Mangara nguhangare uyifata gute? Umuco wa mangara nguhangare, reka ibi bintu tubivuge kubera ko hari igihe uvuga ngo mangara nguhangare umuntu ntanashake no kubyumva. Ntashake no kubyumva. Mangara nguhangare uyiha umwanya umeze gute mu buzima bwawe, mu buvanganzo, mu muco nyarwanda? Mangara nguhangare ni igitabo cyanditswe n'umugabo umwe, umuhungu wo kurari RTVD w'inzobe mwiza w'igisore gutya. Naba Save. Oya ntago akora muri radio, akora kuri televiziyo w'inzobe. Save. Save rwose. Ubwo sibona arakagira imana. Nuwo nguwo ngira ngo. Ise niyo wanditse mangara nguhangare. Nisha. Nuri buriya muhungu ntago yoroshye. Ariko hari n'abandi bagiye bakomoza. Ise wa Bonaventure. Niba ari Save nuwo ntago namwire. Safite uruhara. Umvara. Nuwo ntago ndufite uruhara muri RBA. Uw'inzobe cyane. Nuwo. Mangara nguhangare rero mu muco wacu icyambere bwari ubwoko bw'ubuhanzi. Ariko ubuhanzi bugendeye kuba abashumba, umwe aragiye mu rwuri rwo hakurya, undi aragiye mu rwo hakuno, bakaba baganira. Ariko muri ubwo buryo bwo kuganira hakabamo gutegura amajwi yabo mu muhogo bizabafasha kujya baririmbira za nka zikaryoherwa. Niba ziri mu manama zibyagiye, niba bagiye kudahirira ibyo twita ibyisigo, umwe ari hasi mwiriba anaga igicuba, ukaba ufite umuhogo wagutse. Ntago ari uko byari ibitutsi ko mutere nkuko abantu babivuga. Tubikoresha nabi rero turabeshya. Oya twageze mu gihe birahinduka, biba gikirisitu, biba mu kubahiriza imico y'umuntu n'undi. Abagore bahabwa agaciro, abagabo bahabwa agaciro. Ya myanya yacu iba vaje, iba na penisi. Iyo mbivuze gutya nta kibazo, ariko nimbivuga mu Kinyarwanda data we twibeshya tugakira mu Kinyarwanda kuko batubwiye ko ari ibishitani mu by'ukuri. Ariko hari umurongo naraye nsomye sanga mwana mu bitabo by'Imana, nabyo sinjye kubivuga ibyo ari byo, bavugamo ngo murya amabyi yanyu.
ibintu ngo ubwo ndabivuga n'ukundi hatagira abandeba nabi ngo ibi kintu ngo gikonye amapumbu ngo mwigitura Imana ariko mu mazina yabyo kubera iki badushyizemo icyo kintu cyo uyu munsi nshobora kuvuga colonization penis nta kibazo mu kinyarwanda colonization ni ubukoroni nyine ubu mfite umukoroni wuwondi we nta nabihindura kuko byafashe imyaka 100 ni myinshi 200 ni myinshi iyo umuntu agukoronije anagutunze winyagambo yanakumena n'umutwe uhita uwo muntu nta kindi wakongeraho ariko ubundi byari ibintu yari style itanga umuhogo ukagororoka yahuzaga abashumba uranyumva neza kumva moyawa karasana unateye akifata urakagira gutya nyoko iso yagize gutya byatatemutse bininda so ariko akaba arimo kuvuga akava akageza mu birometero 10 ariko ibyo bintu bikazamufasha mu gihe noneho arimo kuririmbira inka ukumva niba ari amahamba niba ari ibisingizo niba ari ibyisigo arimo gukora ukumva ijwi riri mu mujyo waryo nge niko mbibona ni ku bwanjye ariko si ku bwanjye gusa nibasaba padiri nabo barabyandikaga abamusenyeri bakabyandika ngewe nyana yimbwa yitarararenze na sempre citoyen njya kubipinga byanditswe nabo na bene wabo bana babayemo ngewe uri kubivuga ubu hari abagiye kuza bandebe nabi ariko bamusenyeri barabivuze baranabyandika baranabiduha baduha n'ibisobanuro birahari nyine none se mbikura hehe ubu nkubeshye ngo navukiye mu nka yego nazikuriyemo ko nahise njya kwiga za Rubavu nkavayo nkagiririma nkavayo nkaza muri Kiye inka nazikuriyemo ngo ibyo ndabizi ugitekereza ko wakumbura gukoresha amahangara nguhanga why not ariko nyine biragoye kuko abanyumva dufite ubukoroni bahita bamwe bavuga ngo yango ndi mugerageze ngo mukande subscribe mukurikire turumva nyine none se gire neza nanjye nyine nkavuga ni amin iyo wumvisha umuntu avuga ngo sebo lucky runaka batangiye guta umuco ubishyira mu bihe byiciro mbishyira mu byiciro by'imyumvire yabo umuco ni imigenzereze ni imibereho n'imibanire y'abantu n'abandi ni ikintu gihinduka umunsi ku munsi la culture n'est pas statique c'est dynamique bikajyana na politike n'imibereho iri aho ngaho ubu umuco urimo urahinduka turi kuramukanya gute gutya ubundi byari gute gutya waba utanasuhuza umuntu gutya akaba ari ikibazo wamuha chance kavuga ati niba abana baba muri Jamaica bagira la culture c'est dynamique c'est pas statique ntago nyuma yaga tugize amahirwe iki cyorezo kikacika cyo kavuna umuheto ibintu twari ntago ariko bizakomeza kabisa guta umuco rero icyo nakwita guta umuco ni igihe utaye utubango twiza twarangaga umuco wanyu ukadukira ibibi bitagira n'ikintu bigigisha abantu ariko ubu kuba uri kwicara aho ngaho nkicara aha ngaha emetre dimi ntabwo ari ikibazo si uko nakwanze kuba ndi kuguha chance cyangwa se nkagira gutyo ugahita nkahita si uko nakwanze nibwo buzima turimo kandi niwo muco nyine urakoze cyane bigusaba amafaranga angana n'iki kugira ngo wishyure abari muri seri yawe rimwe na rimwe ntushobora no kuyabura ukabambura ntago nayabura kuko ikintu cya mbere ubwo nasobanuye icyatumye njya gukora seri yanjye si uko amafaranga yari yambanye menshi ngo mbe ngiye kuyashoramo ahubwo nuko nari mfite aho nkura nkavuga ni noneho ndi n'umuhanzi nakwereka abandi bantu gute ko ndi umuhanzi mu gihe nyikorera abandi gusa ngewe ntawe urimo kumbwira yuko mu buhanzi bwanjye mufasha so icyo gihe rero nkuko nabikubwiye nakoraga mu bukwe nkakora kuri radiyo Rwanda na televiziyo y'u Rwanda
mu bukwe nakoragamo byinshi, amazina y'inka, poeme, ubuyemusi n'iki. Noneho nkabibara havuga ni hari amafaranga hariya nafata muri uru rwego nkakoramo ibihangano byanjye, umutungo bwite mu by'ubwenge nzanasiga, nk'uko ndi kuvuga Alexis Kagame nyine, kandi atariho ni umutungo bwite mu by'ubwenge. Wenda bo icyo gihe, ariko bo bari babizi kera copyright, bari babizi, usanga ku gitabo byanditseho. Ni ibintu nzasiga, nabisigira umuvandimwe, nabisigira inshuti, bikagumya bikinjiza. Ariko hakaba n'abantu bavuga ngo uriya muntu twabanye gutya, twakoranye gutya. Amafaranga rero kugeza ubu ntago nayabura, ko nakubwiye yuko nkuko nifuje gufatanya n'abandi n'Imana cyangwa se isuko yabibonye yatumye nyine nanjye ngumya kubafasha. Ntago kontara zose nari mfite ariko zahagaze. No kuvuga rero nubwo hari ibyahagaze ndigomwa, ariko abo bantu bakabona ibyo bagomba, kandi igihe babigomba rwose nta kibazo namba. Uhamya ko iyo udahemuka n'Imana nayo idashobora kuguhemukira mu byo ukora? Icyo gihe yaba ari n'ikigwari, kereka niba ibyo banditse barabeshyaga, ariko nta mukiranutsi ubwirirwa kabiri cyangwa ngo akene. Iyo wambura barakwambura, nayo ikakwibagirwa ikavuga ndayamwera iki, iyo uko ari imbwa y'ahandi. Ariko iyo utambura, iyo udahuguza, iyo utagira ute, uburira hamwe Imana igaca iyindi nzira. Njye nuko mbyizera, sinzi n'abandi niba ariko babireba. Guhemuka mu muco nyarwanda byari ikizira kibi cyane. Guhemuka cyari icyaha kibi. Guhemuka ku nshuti, guhemuka ku mutware, byari ibintu bibi bikomeye. Kandi ibyo ngibyo ni nabyo Imana idusaba. Banza wiyunge n'abo muri kumwe, ubone kujya kwiyunga n'Imana. Ariko gucumurira garasano ukavuga ngo nagiye nasenze, wasenze iki utamusabye imbabazi? Gucumurira raki uti nagiye nirije umunsi, niyirije ubusa, utamusabye imbabazi. Ntacyo bimaze. Guhemuka mu muco nyarwanda cyari ikintu gikomeye, gicibwa ikiru. Noneho byagera ku mutware bakaba banakunyaga izo nka, ukazasaba ko hari uwundi ujya kukuvuganira ati nyamuneka uriya muntu yaracumuye rwose mu muhinka, bakaguha inka y'umuriro, ukabona abandi kuba bakugenera nabo. Guhemuka cyari ikintu abanyarwanda banga, kandi n'ubundi dukwiye kucyanga nyine. Seba, uyu munsi umaze gutera imbere, Imana ishimwe, brand ambassador wa MTN n'izindi companies zitandukanye. Amafaranga urayabona muri endorsement, ugenda ubona amafaranga urayabona muri publicity zitandukanye. Seba, uzarongora ryari? Ubukwe bwawe tubutegereze ryari? Ubukwe rero, ubukwe se, erega ubukwe mba numva ndi muzima ahantu hose. Numva Imashine mu masaha 11 yubyutse nta burya biologicoma n'ababyeyi barabizi. Kumva Imashine ni fresh, wakora siporo, ukumva imisemburo iramanuka neza, ukumva ibyiyumviro bikwerekeza ku mukobwa, wumva washima, watoranya birahari. Numvaga rwose nanabikora no muri 2020, hakoze ko abantu nari butumire noneho babagabanyije bakaba 10. Reka noneho bice bugufi. Noneho ubusebu niyo mpamvu nyine utari gukora ubukwe, no kubera ibi bihe turimo by'abantu 10. Nabyo byazamo. Nese ikindi kibazo ni iki? Ibindi byazamo ni ibi. Ibindi byazamo nari ndimo nshaka n'ahantu umuntu yihengeka, ukihengeka gutya. Mbo hari harimo kondisiyo nyinshi. Hari harimo kondisiyo zo kuvuga ngo umuntu ni umuhanzi, ariko reka banze yubake ubwo buhanzi. Harimo kondisiyo byo kuvuga ngo umuntu igihe cyarageze ni umukene, ni wabo n'abakene, reka banze arebe yuko hatazajya ahantu bakavuga ngo dore mushiki we urwaye kuki mu cya amagazi, dore hahandi bataha ni mu kiruri. Ibyo rero byaratunganye. Hakurikiraho kuvuga ngo wenda reka n'uwo muntu nawe areba ahantu yakwikinga. Bigenda bigorana nyine, nawe urayumva amafaranga ntabwo azira rimwe, ariko ndumva nta kindi kintu kibura rwose, ku buryo bicogoye bikagenza amaguru make. Utekereza nka ryari Seba? Invitation tuzisohore, abo dutumira tubatumira, Imana nidufasha. N'umwaka utazi umuntu kucya atakwakwanya. Okay. Si waye noti. Ariko nibi nibikomeza
tuzabyaranja nk'abandi, nibyo nakubwiraga ngo rakiritire dinamike. umukazana wacu turamufite mvara na wenda ubutari wavuga uti neza izi nyanya uyu munsi hatekuru, ariko ukaba urimo kuvuga hari izuba uri kubona kameme iriya sorwa tomu kameme. urakoze cyane. Duca mu bintu byinshi, duhura n'abantu benshi mu byo dukora. Uri umuhanzi nk'uko wabivuze, ukora ibintu byinshi mu buhanzi. Uyu munsi nta muntu urakwambura muri kariyeri yawe atume utekereza ibindi bintu? Umwe se, babiri se, yewe baranyambuye barananyambura. Umuntu yari yakwambura ukageraho ukagira n'ibyago ukabona ntacyo bimubwiye, ari we wumva wenda watakira, ariko ngezeho ndabimenyera ndavuga ni iyi n'isi. Batanyambuye nkumva ko ibintu byose ari umurongo ugororotse, ubanze n'ubuhanzi bwanjye butagenza neza. Waba uri muri comfort zone, ibintu byose bigiye gutya. Mbo namugurije amafaranga arayanyishyuye ku gihe, namukoreye aranyishyuye, nkeneye iki ndakibona, mise nkibona. Ntago byavamo raki. Turi mu isi y'abantu beza n'isi y'abantu babi. None reka njye nk'ubuhamya. Urakoze. N'umuntu ntago namuvuga amazina, ariko niyumva iki kiganiro azaniyumva. Njye mfite ubuhamya bwinshi cyane, ariko ubuhamya bwanjye nyine njye mbita mbifata nkaho biri simple. Umuntu yarampamagara ambwira Garcia uri hehe? Icyo gihe ndi umuntu ugezweho cyane mu bukwe, ugezweho pe, ubukwe mbukandagiyemo ntaranavuga n'ijambo na rimwe, abantu bagakoma amashyi bagahita bavuga bati ninde wazanye uwo muntu, buri wese agahita avuga ati n'uyu. Umuntu arampamagara ati ndi ku nkuru nziza, ndashaka yuko kuwa gatandatu uzajya kunkorera ubukwe bwabereye Kibagabaga hariya mu mashata amaze agerekeranye gutya. Ndagenda turahagera, yaragiye kwiyogoshesha, arambwira bite Garcia ni byiza, kuwa gatandatu saa 4 urahari? Ni ndahari. Ni tayari? Ni ndahari, hari nko kuwa mbere, ni ndahari. Ati rero ukorera amafaranga ngaho? Icyo gihe twakoreraga amafaranga 50,000. Ni 50,000, burya ibyanjye byose byaga ku murongo, ukama avance ya 25, 25 ukazabima ndangije akazi. Ati se ati kuca menshi nisi menshi nayo nkorera. Ngiye nuko byabaga bimeze, akubwira raki ngiye nkorera 50. Nuba n'umuntu ushaka kuguha 200 azayaguhe, njye unyerese nkana ugende wirire. Nuko njye nabagaho, ariko ntibazabe 50 ngo unyaka 5. Nukomera. Yego. Nukomera. Wowe ni senkani genda nibashaka baguhe senkani. Njye umenye senkani zanjye zikira. Ntacyo byabaga. Ariko kuri senkani zanjye ntukureho 5. N'umutima mwiza ntigendera. Nuko ngemeze pe. Unzi wese aranze. Bibaye 100 ni 100. Ni wakirya 2 ntago bindeba. Ntago bindeba pe. Ubwo byagenze gute? Umutipe ankubise 25,000. Kuwa gatandatu birageza ati Garcia uriteguye? Ni rwose. Inyitu yari ya Remera tuyita kwa Rwama kwa kundi cyapa cy'umukene, ubibyi baransinga gutya. Nuko ati tugezeyo, fata imodoka. Ndagenda nifatira tagisi vatira, nari mbafite abantu twikoranira nkaparika. Bavuga bajya mu misango n'iki birarangira, mvuga amazina y'inka ararangira. Birangije njya kureba wa muntu. Namubwiye ni ureba ushinzwe ibirori, ntago umugeni cyangwa umukwe hari ahantu ahurira n'abandi bana abafite ibintu byinshi bimureba. Nibyo ariko uwo nkubise ushinzwe aho banyeretse ati uribariza umuhungu, mukubise w'imbere. Urabona ukuntu umuntu amanura ikirahure cy'imodoka ikaze. Ati bite wowe? Ndamubwira ni hari gahunda tutarana ko mva imbere. Hako ngo amavugamba ngaye ngo umuvuze kuko 25 ntago bihuriyemo. Ndamubwira okay, nta kibazo wamugana. Bitaniyurira imodoka ndigendera. Ngewe rero ndagenda nkahita nkwandikaho ngo uwanyambuye anambwiye nabi. Uzi ikintu cyabaye? Umwaka wakurikiyeho aho yari yagiye gusaba umugeni, baramubwiye bati nta wundi muntu dushaka, wa muntu wawe watubwiye kuzana. Muzane.
ntuzane kandi hari 27 kandi ngewe muri telefone yanjye ho nagiye nandika inka iki handitseho yaranyambuye anambwira 25,000 yanyambuye ambwira yaramubagaye ndabwira nta kibazo ndahari duhurire mu mujyi yego ndagenda ngezeyo ibihumbi 25,000 atangira kuvuga ndamubwira wumva musasa amagambo se n'ubundi nzaza kuvuga niko bimeze urongera ahandi 25 kugira ngo mbone avance ya 30 cyangwa ubunyishyuye ngo usubize 5 byawe nigendere urumva n'ijuru utashyiraho ariko arayaba ku mutima rero ndavuga ni n'ubundi ubwo butazanyishyura 30 nanjye ndamubwira ntacyo igihe kiragera arongera arampamagara ni hahandi urahibuka ndagenda niparikira hariya hafi yaho ubukwe bwaberaga ndatuza nambara imikenyero mfite inkuyo yanjye ni bati Karasiyanuriye ni ngenda hari bakohereza umuntu andebe ndahari nta kibazo bagize batabavuga inka ni mumbwirire umuntu uyu yabanza azana amafaranga ashire hano kuko wahageze shoferi wanjye abaye yicaranye sino ntago nshobora kuvuga amazina ye yarayazanye ahereza shoferi ndagenda mvuga inka arangije bambwiye ati Musa urangosoye si byiza guhemuka ariko ko ntago ubuza uzahurira n'undi ariko uwo muntu yangiye mu mutwe hari n'abandi hari noneho sinibyo erega wakwambuye wenda we nibe wakoze none se kujya kwitanga urabona ukuntu cyara twajyaga kwitanga bakagukubita mu gatoyota inyuma ukajya kwitanga nagiye kwitanga ahantu muratwirana uri kumva icyo kintu mu ntoki mu cyaro nagiye kwitanga amerekeje umuntu w'i Kigali uzi kugira ngo umuntu noneho we waje atari na nyiri ubukwe n'iki wenda bashinze ibya transport sinawe ubikuriye agasanga wicaye aho ati imodoka ntirenza abantu 6 uri inyuma mu modoka kandi waje kwita ni mu manuke baba baha amafaranga mwana ariye mwana nyoye waje kwita ntabyazi kandi bwakwiriyeho mu mutima wowe uzi ko waje kwitanga umuntu akuriye n'icyo barativamo va mu modoka baba babishyuye niba mwana ariye mwana nyoye uwo ntabwo ahwanye na wa wundi wambaye 25 kuko we naraye ndiye yamaye avance nkubwira n'undi noneho uzi undi noneho ushaka kugwagurutsa aho nakubwiraga kwa Rwahama akakujyana nko ku giti cy'inyoni cyangwa ku Ruyenzi ati ngwino ufata avance ugahaguruka telefone zacu ntizavagaho uvuga uti yarugiye kumamagara waba ugiye no gutora gatsotsi telefone yavuga ukavuga uti ndaronse nyirinzu bimeze nabi akakuvana kwa Rwahama ukajya ku Ruyenzi wahagera ukicara ni muri ibi bihe byacu filime yari imaze kwamamara ugatuza umugabo akabanza bitegerasane ni byiza akaguhobera ukicara baguha amazi kareka akabaratuje dufite ubukwe rwose n'icyo akinjira mu nzu hakaza umugore muri aho Garasiyane sekaganda se muri koko ni ukuri uwo nagasubirayo hakaza abana bikaza kurangiza hakubwiye bati harya uvuga amazina y'inka uti yego urumva ukeneye amafaranga umutima uba wanayabaze n'ubwonko bwayabaze rero ntabwo twapfa kuguha amafaranga urabanza nyine ni nko gukora iki se harya buri ni nka test urabanza uvuge nka twumve noneho turebe uko uzajya wakira n'iki uri mwigeragezwa umusa twanyuze mu bihe abantu nta bukwe bari bafite bari bakeneye ko bakubona iwabo mu rugo buri wese akagukoraho buri wese akakwifotorezaho ugataha nk'imbwa nta kintu na kimwe ubonye ntabwo ari njye nyine byabayeho na mugenzi wanjye byamubayeho ajya zindiro hejuru hariya hegera kuri azamu aramamagaragara se uri mu rugo ngo z'umitike ingezaho nta gikondo abantu banyifotoreje icyo kintu abo rero ntabwo bahuye nibura na wundi waguhaye ukarya ibyo rero nibyo twita guhemuka nibyo twita imico mibi nibyo twita ubugome ukazasigara nta muntu witaba ukazasigara umuntu umubwira uti ntago nzi wanyu nimuze hano uri kubyumva nyine ariko si imico myiza ntago rero nakubwira ngo nambuwe na bangahe
ni benshi ariko ni experience baranyambuye akanyambura mu gitondo nkabona cyane mugora gihita kibikombura kikanaruta yayandi ukagira n'undi muntu ndabafite benshi ubwo narimvuza abo bari babi uzi wundi umuntu unakize uniyubashye n'ubukwe bwe bukize bunarimo amafaranga ukubwira uti kuwa gatandatu urahari saa 8 ukamubwira uti nzanakoreye ubukwe buri bubera i Kigali ati nta kibazo nushaka uzaze burangiye tuzabyaranje ukorera ngaho uti ni 50 ntakuzanire n'amafaranga mu ntoki akaguha envelope ugataha wagera mu rugo ukabona ni nk'J150 ugahamagara utubanza envelope mwama atari yanjye ari itora ati nge nuko nashimye uzi umuntu bariho uzi umuntu kujyana mu bukwe bakavuga bati niwe tumushinze akabukujyanamo yarangiza akanaguta tutaragira amatike nyirubukwe ari umuntu wiyubashye akazakubwira ati don't worry ntugire ikibazo ukazajya usanga aha fata agafanta kakaba kangana na yandi wakoreye kuri uwo munsi akishyura nayawe ahubwira ati wanabaye n'imfura dere nayo ubupfuru uzakomeza utyo niyo waburara ntuzagenda utaka cyangwa se ngutera amabuye nka bamwe batera amabuye nimwatwishyuye kawufasha umwana w'urugo ugoronzo yakaboko ugize ute abo bantu beza bariho ariko nabandi bakwiye kubigiraho kuki cyo wanyemereye utakima n'umutima mwiza mu gihe nanjye nagukoreye neza hanyuma twese tukuzuzanya uwo ni wo muco w'Abanyarwanda uwo ni wo muco w'imfura ubundi bupfura bwose waza ukambwira ibyo bindi biri ku ruhande ntacyo bimbwiye ariko 5 cyangwa 500 ugenera umuntu wayamuhaye uyamuhana umutima mwiza mu gihe cyiza nkuko mwabigennye cyangwa hari 500 umuha 5 ariko ubanje kuyaciraho bazi ibintu abantu kera bashukanaga ngo ndakuyirindazi ngo urarirya ngo ngo ngaho rumaho yaciriye karireba ukavuga ati ibyo rero nibyo ngiye mvuga ngo umuntu yataye umuco uko niko guta umuco ugata umuco ntumenye uri munsi y'uwawe ngo niba hari awagukeneye wumve ko agukeneye ugata umuco niba hari ugomba serivisi ukayidwanga ubizi ubishaka atari ukuvuga ngo ni ikindi kibazo cyakubayeho urumva ngiye buriya abantu barambazaga ngo Garasiyane ngo ubwo tuzakubona ngo kumaje kumusta namubwira ni nzaba narwaye nzaba mfite imiti kereka ni nzaba mfunze cyangwa ndimo bomboni na serum ariko nzaba mfite imiti ndaho hanze mu modoka mubwire ni ndarwaye nyikwereke uwo nazanye n'uyo nsimbura nuko nge nari imeze ariko nago tuzumvikana 60 ngo ni hazuma 300 mvuge ngo raki nagenda ngo ndamusubizayo oya wose umuco cyo si ikinyabupfura kuko amafaranga y'ibintu ubutaka imodoka birashira ariko urukundo ubugwaneza umutima mwiza urabiratwa mpaka nibyo ngibyo ngendeba ubuzima bwakwigishije iki kugeza uyu munsi ubuzima bwanyigishije ntaho umuntu atagera wava kuguhingira bwo nakazi wanakabonye wava kugucukura ibijumba wava kugushaka imijumberi mu ntabire bakuye ukajya guhingira abantu amafaranga urumva ukagenda n'amaguru ibirometero urimo kwiga ukazagera aho ngaho ukabona aho ucumbika ntugende n'amaguru ukazagera aho ngaho ukayobora ukazagera aho ngaho ukiga ukarangiza ukazagera aho ngaho ukabona nawe waba uyobora ukazagera aho ngaho ukanaririmbwa isi yose ubuzima rero si umurongo ugororotse ni inzira ibyo uteganya byose ugomba kumenya ko ari ibintu bikubakubye ni zigizage ariko twibaze ngo ipfundo ryawe uritwaye ute urimo urakiranuka ute muri izo nzira zose ese nurimo kugera mu igobyo ugahemukira rubanda uti ndamuke wagera mu rindi igobyo ugahemukira undi oya inzira si umurongo ugororotse unyura muri byinshi bivunanye waba umukire waba umukene ariko kubyitwaramo
nicyo cyambere nicyo uzasiga ibyo badusaba ngo uzasiga isari nziza kuruta kuko wayisanze nibyo ngibyo ubuzima bwanyigishije ubuzima turimo dukwiye kwitwara gute tunasoza ikiganiro cyacu se ubuzima turimo dukwiye kumenya yuko ubuzima nyine ni umurunga ufite amapfundo menshi aho ayo mapfundo buri wese aba asabwa gupfundura irye cyangwa akarifata ariko atarifata wenyine ntuzibana uzabana n'abandi ubyanze ubikunze waba ukize waba ukennye ubu bubaho ute icyo nicyo cya mbere mu buzima uzi ko uri kumwe n'abandi ubuzima ni inzira tutazi igihe irangirira ni nk'ubwato na piroge buri mu nyanja ariko bwinjiramo amazi badaha basohora ariko umuhengeri yuje urakubita bamwe bakarohoka hama abagiye hasi kure cyane mu kiyaga cyangwa mu nyanja si ryo tegeko yuko bapfa hari abo barohora ari bazima ubwo ni ubuzima uzababara uzashavura uzishima uzagira ute ariko ibintu byawe urimo gukora biri mu murongo urahohotera nde ngo wigwizeho urubahana wowe n'abandi bimeze bite njye nuko mfata ubuzima avuga ni ibyo nyine reka ntunganye ibyanjye neza kandi ku gihe sibyo ntawe mputaje ntawe nangirije ntawe ngambaniye igihe nikigera niyo naba naburaye nzarya cyangwa mpfana inzara ariko ntago nzasiga umuvumo inyigisho wagenera abantu bakurikiye iki kiganiro ni izihe ubutumwa wabaha icyo wifuza ko bumva ndetse bakakira ndetse bakanakurikiza sebo inyigisho ya mbere ni ukubabwira yuko turi mu isi nyine ntabwo turi mu ijuru uzakora uhatane mu byo urimo byose uzakore uhatane ube wowe kuko nta wundi wowe uhari icyo ni kimwe uzakore uhatane ube wowe kuko nta wundi wowe uhari icyo kimenye uzakore ukomeze wige kwigira kuko nta wundi wavutse agushinzwe wowe papa wajya gutera mama wawe intanga yo kukubyara nta wundi yagishije inama ngo basinya niyo kontara ubishyira mu mutwe noneho mu nzira urimo bitewe n'uko urimo gukora abandi bazaza bagusanga igiti kizamuka ari kimwe ariko igihe gito amashami aba yagize ate aba yaje indabyo zikarabya ntizakwigira zo ubwazo zonyine umuyaga ukaza cyangwa imvura cyangwa inzuki cyangwa isazi zikazanaho gredopore bikabangurira tukabona urubuto nuko ubuzima bumeze rero urakoze cyane Sebo yego arakoze cyane Sebo tuganiriye byinshi tuganiriye ndetse na byinshi twagenderaho mu buzima bwacu ariko icyo nkuyemo nkanjye